ariko abanyarwanda mwarapfuye mugera hangaha ku buryo umuntu aza akabarindagiza ariwo umuntu warindagiye akaza akabarindagiza mugakurikira ntibibe hamwe ntihabe handi bikaba ahantu amagana ibihumbi igihugu se ngo kiba kikiriho ko mwashize mutabaho mu kuvuga rero abantu bavugishije ukuri ayo makanisa amwe yagiyeho kugira ngo abantu bakamure na duke abantu bafite bibonera umutungo wabo rimwe niba mujya mukurikira amakuru simbizi nko mu bindi bihugu umuntu umera atyo w'umusaza agatwara abantu akabatwara ahantu abantu benshi magana ngahe akababwira ibyo bakora akababuza kurya akababuza gufata iki akababuza kugera gute abantu bagapfa batanze igihumbi bavanyemo bitatu bikajya kurangira bakuvanyemo makumyabiri ibyo nabyo ntimubizi ntibibabamo hano hari utabizi maze rero baragiye ukuntu babarindagiza umuntu waje akora ikibi ariko yitwikiriye Imana uhera kuvuga ngo ariko se umuntu uvuga ibintu by'Imana ndamuvugaho Imana ntinyumva nabi ubanza perezida atabizi ibintu byo gufunga insengero n'icyaha ndabizi inyenyeri imurikira rubanda isango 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 star ikindi noneho nacyo kiraho cyane maze iminsi cyumva narakihoreye ariko none ndagira ngo nyeganire inama amaze iminsi mbona ku mbuga zikoranya amakuru ibintu bijyanye na churches ibiriziya cyangwa n'amakanisa ibiki iminsi mbibona kandi sibwo bwa mbere hari ubundi icyo kibazo cyavutse sinzi niba bamwe mubyibuka baza hari abantu basa n'abijijisha ntibagire memore ikintu cy'amakanisa ni iki murabanza mugahera ku induru ikavuga bafunze amakanisa babanje ugahera kuvuga ngo ariko ubundi yagiye hote amakanisa cyangwa niki ukabona amakanisa mu Rwanda ngo amakanisa bafunze ibihumbi amakanisa ibihumbi ni iki mwarwaye iki koko abanyarwanda ariko ngira ngo ni ibibazo byo kuba abanyafurika abanyafurika dufite ikibazo rwose imbaraga twari dukwiye kuba dukoresha gukemura ibibazo bya buri munsi bitureba bitu biduha umutekano biduha bituzamurira ubukungu bituma umunyarwanda atagira inzara atagira biriya bibazo navugaga zose mugiye kuzimarira mu bintu ko twagize iki kiganiro tukakiganira bihagije ndetse bigasa nk'aho hafashwe umwanzuro habaye iki nyuma yaho ku buryo twongera tugasubira hahandi ubu koko mwebwe nk'abanyarwanda n'aba bice mwebwe abadepite mwicaye hano ubwanyu ubu hejuru yo kuba umudepite
mwumva mufite aho mushingira ku buryo buri wese muri mwe yagira ikanisa mu gikari cye ukaba umudepite ukaba umupastori ukagira ikanisa warangiza erega abantu bakishyura bakabishyura n'udafite na wa wundi wabujije ibikorwa byari bikwiye kuba bimuha amafaranga agomba kwishakamo amafaranga akuzanira akaguha mu kuvuga rero abantu bavugishije ukuri ayo makanisa amwe yagiyeho kugira ngo abantu bakamure na duke abantu bafite bibonera umutungo wabo ni kinini ndwara ki ubwo rana abo rero bameze batyo hari nubwo ugira uti wenda bifite ishingiro ariko wenda niko mu byumva sinze ariko sibyo ko bamwe tutabyemera uhuye n'umuntu aravuga ngo urareba ninjoro nari ku musozi kanaka nabonekewe nahuye n'Imana navuganye nayo waba ugihu ugahura n'undi akakubwira nawe ukundi Imana ibyo yamubwiye wahura n'undi ni umuhanuzi arahanura ibizabejo kuri kanaka no kuri kanaka mbere na mbere njyewe mpuye nawe ukambwira ibyo nabanza kukubaza niba utari umusazi ngomba kuba uri umusazi niho nahera icya kabiri nagusaba ubuhamya evidence ibingibi uvuga yuko warayihuye n'Imana ibyo yagutumye cyangwa yakuntumyeho nyereka gihamya ariko abanyarwanda mwarapfuye mugera ahangaha ku buryo umuntu aza akabarindagiza ariwo umuntu warindagiye akaza akabarindagiza mugakurikira ntibibe hamwe ntihabe handi bikaba ahantu magana ibihumbi igihugu se ubwo kiba kikiriho ko mwashize mutabaho ariko ubundi ibijya kubaho byo hari ibyo twari tumenyereye hari ibyo twavutse bamwe muri twe tunashaje turabisanga byamenyerewe abantu ibyo ntabwo nzirwa njya kubibaza nubwo niyo naba hari hatari ibyo nemera nta mpaka najyamo cyangwa nta rubanza najyamo ndabyihorera bikamera ariko ibindi by'amafuti bidusanga hano mwebwe abantu bakuze abantu bazima abantu mufite ibyo munyuzemo umuntu akaza akarindagiza igihugu cyose agafata igihugu akakigira ingwate namwe mukarindagira mugakurikira waturuze se ubwo yarakarabiye wa mugani w'ikinyarwanda abandi mugongo muraho mwagiye mu mashuri mwarize mwaraminuje muraho mura abantu babirase babandi VIP warangiza ugashukwa n'umusazi ukamukurikira ntunamubaze utari kurantwara he ariko handi muranabizi hari nabo bicaga hari nubwo abantu bica rimwe niba mujya mukurikira amakuru simbizi ko mu bindi bihugu umuntu umera atyo w'umusazi agatwara abantu akabatwara ahantu abantu benshi magana ngahe akababwira ibyo bakora akababuza kurya akababuza gufata iki akababuza kugera gute abantu bagapfa murabizi murabumva murabikurikira cyangwa n'ibyo mpimba
icyo se nibyo mushaka mwebwe nibyo mushaka kubamo icyo mushaka umuraha muhagarariye abaturage b'u Rwanda mwara barabatoye ngo mwarangiza nibyo murimo niba mushaka kuba pasteur muve mu budepite mugende mu aba pasteur ariko nabo mbere yuko muba pasteur cyangwa muba amazina yabo sinyazi neza ibyo bindi mujyamo njya gushuka abantu mukaba kabahanurira wabanje kwihanurira se urajya urajya kuhanurira abandi bantu ngo babwire ngo bazaba batya baza wewe wabanje ukamenya ibyo uzaba wowe urahuri uricyo ricyo ntazi urajya gushuka abantu ngo biragenda bikajya no muri politique ni nko kuyobya abantu bakajya mu bwonko bwawe bakaguhindura uko ugomba gutekereza uko ugomba gukora buri kintu ibyinshiga bizanaturuka no hanze byo kuza kuvuga abahe banyarwanda abanyarwanda ukuntu bagenda n'ibintu bakora mureke tubajanemo urujijo tuba bakaza bigize ibitangaza namwe mugakurikira nta utekereza nta ubaza nta ugira ati nuje hari kese hari izindi manza nyinshi ngo bashinzwe ubutabera bamwe barabizi hari uburyo bwinshi bwo kwica abantu bagapfa bakaremba cyangwa ukabambura ibyabo n'abike bari bafite bakayobora hari abandi baza bakubwira ko bagiye kukugira umukire ukabanza kwakaduke wari ufite atizana igihumba aho ukakizana bakaguha bitatu ukagenda ukabuze uriya muntu uzwa biya ukongera ukagaruka watanze igihumbi wavanyemo bitatu bikajya kurangira bakuvanyemo makumyabiri ibyo nabyo ntimubizi ntibibabamo hano hari utabizi ibyo rero byavuye naho bijya no mu madini bijya no mu nsengero bijya mu ki nabyo biba bityo ubu abanyarwanda mwararindagiye mufite icyo kibazo ariko ubundi izo nsengero cyangwa ayo madini n'abayayobora niye ubundi ntibifite uko bigomba kujyaho niba ari ibintu amategeko abigenga niba byujuje ibyangombwa ibyo birumvikana mwebwe nk'abadepite muzashyireho n'uburyo bw'ibyo byangombwa ni ibiki maze rero baragiye ukuntu babarindagiza umuntu waje akora ikibi ariko yitwikiriye Imana ehora kuvuga ngo ariko se umuntu uvuga ibintu by'Imana ndamuvugaho Imana ntinyumva nabe ariko uyu muntu ko ari nkawe nawe ko ari umuntu nkawe wagiye ahubwo we yagiye kumwemerera guhinduka Imana gute n'umuntu nkawe ntabwo ari Imana ibyo avuga n'ibyo akora ubukwiriye kugira icyo bibazaho ntabwo mwese mwaba indindagizi mukaba u Rwanda bakarusenya ejo mugasangaga n'ibi byose tuvuga dushaka gukora biteza igihugu imbere hari umuntu waje abica mu mutwe ku buryo n'inshingano mufite cyangwa ari ibyo mwagombaga kwikorera mwebwe ubwanyu ari n'ibyo mukorera igihugu mukabivaho mukajya kubinda icya mbere ibyo byose mvuga hari amategeko ariho cyangwa se niba ashaka hari biri na ngombwa kuyanoza hari ibitari biriho
muri aya mategeko muri hano n'abandi banyarwanda mushyiraho ayo mategeko atugenga tugomba kubahiriza kugira ngo tutaze kuba abantu baraho bintuza gusa se tugomba kubahirizwa rero ibitubahirije amategeko ntibikwiye kubaho bibira ubwo nabwo nabonye ku media bavuga ngo ibi bintu ariko banza perezida atabizi ibintu byo gufunga insengero n'icyaha ndabizi ntabwo nshaka umparuswa ngo ubwo munjyaho mu izina ryiza ngo buriya byabaye ko atabizi kandi mbizi ahubwo sinabishaka na busa ibintu by'akajagari ahariho hose noneho niyo byaba biri mu madini ntabyo nshaka nzabirwanya rwose niyo mpamvu niyo mpamvu mwebwe nk'abadepite n'abandi mufatanyije n'izindi nzego hajyeho uburyo buyobora abantu mu nzira yumvikana butafite uwo buhutaza iyo mvuga budafite uwo buhutaza ntabwo mvuga muri abo ngabo babirimo bakora ibyo abo bakwiye guhutara abo mvuga badakwiye kugira icyo bahutaraho ni aba baturage mukwiye kuba muyobora abanyarwanda nibo mvuga abanyarwanda mubeshya mubeshya mukabajijisha mukabatwara aho badakwiye kuba bajya mukabambura na bike batunze mwebwe mukabigira ibyanyu bigomba guhagarara byanze bikunze cya gatatu rero noneho nzabagiraho inama nabyo mukakireba niba atari ko bikwiye aba bantu bateka umutwe bakanyura muri ibi by'amadini bakanisa mu biki bakambura abantu ibyabo bagatwara amafaranga umutungo wabo biraza gutuma dushyiraho umusoro umuntu araza gutunga umuntu ajye asorera icyo yinjije waba wakinjije ku binyoma wabeshya abantu ukabatwara ibyabo igihe tutara urwo rubanza rutaraba rutaraciba rw'uko ibyo wakoze ari ibinyoma cyangwa iki bikabanze hajyeho umusoro naho gukora business uyinyujije mu nsengero ngo ntawuza ayo wiba abaturage ati nibura tuzayagabana ajye muri leta ajye gufasha abo tuzasanga baragiriwe nabi ako kajagari gacike kandi ntaho bihuriye iyo babivuga barabidramatizing barabikabya bigasa nk'aho leta yafunze insengero yafunze ibintu byacitse bikavuga mu isi yose bigasa nk'aho hateye ikintu cyo kwanga kwemera cyangwa cyo kwanga imana cyangwa cyo kugira ngo mureke kubeshya abantu bareke kubeshya ntaho bihuriye ntabwo uzaza witwikiriye ikinyoma cy'imana ngo wice abantu abo bantu wica n'ab'imana uburenganzira si urabuvana hehe nanjye mfite uburenganzira ubwo wenda nanjye nabuhawe n'imana bwo kurengera abayo si
So ntabwo waza ngo ntere ubwoba ngo ntandambara. Rwose bigomba guhagarara. Ndabibabwira kandi bihagarare bitaragera kure cyangwa bitere n'ibindi bibazo bitoroshye. Bihagarare, bihagarare. So abari bazi ko ntabizi ndabwira ngo ndabizi cyane rwose. Kandi nsubiremo bikwiye guhagarara. Kagira uburyo binyuramo, kigiye kubakwa, kigiye kubaho. Hanyuma no mu nzego za Leta abazikorera, abazirimo, abafite uko bemera, ibyo bemera, ibyo bakurikiza, babikurikize mu buryo bw'amategeko. Batandukanye ibintu, batandukanye kuba ministre ukaba n'umupastor at the same time. Aho ngaho turahitamo kimwe. Ntabwo ari icyaha, ushobora kuba biba byombi, ushobora kuba ibintu byose. Ariko kugira ngo tutangize akazi dushinzwe gukorera Abanyarwanda, bigomba kugira uko bitandukana. Reka batware ku kindi kintu kimwe.